SG ibyumweru hafi bibiri muri Maroc ni ibyumweru mwavuga ko byatanzwe musaruro bitewe na gahunda ndenda mwari mufite nka federation ya urakoze cyane ni ibyumweru navuga yuko twagize kucyari cyatuzanye kubera yuko bundi n'umwiherero twari tujemo ariko none cyane cyane tuguteguramo umukino mpuzamahanga wa gicuti wari umukino umwe mu byo twita imikino mpuzamahanga izwi yanditse cyangwa CDCR ya FIFA ariwo twakinyemo na Guinea nyuma yaho rero nanone nk'ikipe yaje mu myitozo nk'ikipe twavuga ko twari mu mwiherero twagomba gushaka indi mikino tugerageza kureba ku makipe atandukanye y'ibihugu ariko birumvikana twa dufite intego zitari zimwe hari abari barimo bitegura kuza mu kino gikombe cy'isi abo ni nabo benshi tuba twumva dushaka kwigiraho abo ntibo twabasha kubabona abandi bari kure yaho turi rero navuga ko muri rusange mu by'ukuri intego yari yatuzanye ntago natinya kuvuga ko tuyigezeho kuko yari imyitozo yari uburyo bwo kugerageza abakinnyi cyane cyane abakinnyi duhamagaye bwa mbere mu ikipe y'igihugu mwabonyemo abana twahamagaye bagera muri 4-5 baje bwa mbere harimo n'abakiri bato cyane bafite imyaka 17 mu by'ukuri rero umutoza yakeneye igihe cyo kugira ngo abashyire hamwe abagerageze bose nk'uyu mukino twakinnye wa kabiri na Rupopo mwabonye ko habayo gusimbuzanya abakinnyi 10 bose no kugira ngo bose babashe kugera mu kibuga bamuce imbere mu maso uretse mu myitozo hagire n'umukino w'umwitozo noneho bagerageze navuga rero mu by'ukuri muri rusange icyatuzanye tukigezeho igisigaye ni ukureba noneho nitumara gushyira hamwe ikivuyemo n'iki kigiye gukurikiraho kugira ngo noneho urugendo turimo campaign turimo yo kujya muri AFCON mu by'ukuri tuyikomeza nk'uko ari nabivuze n'ubundi nicyo kiribuza gukurikiraho akurikiraho nta kindi bakinnyi ba mbere bagiye gusura amashampiyona y'iwabo ku mugabane w'Uburayi kimwe n'ibindugu barimo abandi nabo dusubirane mu gihugu igiye gukurikiraho ubu ngubu kihutirwa no kureba gahunda n'iryari none ikipe yacu yongera guhura kugira ngo umwiherero nk'uyu nguyu ishoboka ushobora kubera hano twari muri Maroc ushobora kubera handi ushobora kubera iwacu ariko noneho hari gahunda ndende z'umutoza ari yaduhaye iyi ni imwe muri nyinshi yadusabye tugomba gushyirana hamwe tugakorana hamwe kugira ngo urwo rugendo rujya muri AFCON tubashe kurugeraho navuga ko rero ubu ngubu hagiye kongera kujya hamwe kureba undi mwiherero wundi n'iryari abakinnyi bakenewe bandi n'ibande ashobora gukenera abo dufite kugira ngo uyu munsi impamvu twabakinishije turacyari muri process y'ibyangombwa abenshi n'abana b'abanyarwanda ariko bavukiye ku migabane itandukanye abona none nabwo tugiye kujya mu nzira zo kwihutisha kubona ibyangwa byabo kuko nk'uko mwabyumvise yavuze ko hari abashobora kuzakenera mu ikipe yacu batarengeje imyaka 23 birasaba ko rero ibyo byose ibyangombwa kongera kubahuriza hamwe ndetse kongera urutonde kuba twamumenyesha n'abandi nawe abandi yitiramo nabo tukabahamagara bakaza mu igerageza navuga ko bari cyo kigiye gukurikiraho hanyuma rero mwakiriwe n'igihugu cya Maroc mwakiriwe na ambasade ya Maroc ni iki wavuga nize gahunda ziribuze gukomeza ku mikoranire mufitanye haba ambasade ndetse n'igihugu cya Maroc muri rusange aya urakoze cyambere no gushimira kuko ibi byose biraturuka ku bayobozi bakuru b'ibihugu byombi yabanye kwa Perezida wa Repubulika y'igihugu cyacu yaba umwami wa gatano wa Maroc mubano mwiza hagati y'ibihugu byombi ni nawo rero waje gukura utuma ugira no ku mubano w'amafederasiyo abiri mu by'ukuri nko mu izina rya Federasiyo y'u Rwanda turashimira cyane Federasiyo bagenzi bacu wa Maroc n'umubano mwiza n'amasezerano dufitanye y'ubufatanye n'ubuhahirane hagati yacu tukagira ibyo tuza kungukira hano bakagira ibyo waza kungukira iwacu kunguka mvuga si mu buryo bw'ubucuruzi ahubwo no kuvuga ngo hari ubumenyi hari ibikorwa baturusha ngira ngo mwabonye ko hano hari ibuga byinshi dushobora gukora imyitozo y'ibyatsi yaba ibuga bya synthetic nabo rero barafite ibindi bashobora kuza kwigira iwacu nagira ngo ronshimire mu by'ukuri izo mpande zombi yaba federasiyo zacu ariko noneho na za guverinoma zacu ziba zarabikoze zigahuza kugira ngo tubashe gukorana nanashimira by'umwihariko mbikwiye ku mutima ambasade yacu y'u Rwanda hano muri Maroc iri mu mujyi wa Rabat ni kure aho turi ariko inshuro nyinshi mwarabibonye ambasade yamaze kudusura inshuro zigera kuri ebyiri we na timu ye abanyarwanda hano batusuye kenshi n'ubu bazaga no kudufana nkabaro nabura gusoza nshimira buri umwe wese wabigizemo uruhare by'umwihariko na Minisiteri ya Siporo mu Rwanda ari nayo ireberera cyane cyane ubufasha mu bifatika bujya mu ikipe y'igihugu izi nzego zose rero twishyize hamwe ndabashimira nanizera yuko hari byinshi dufite tugiye gukora kandi uru rugendo rujya muri Cannes mpamya neza yuko igihe tuzaba tumaze kubona itike
araho tuzashyira hamwe twese buri wese akareba uruhare yagizemo tukazishimira icyo twagezeho icyo gihe.